Mbisubiremo, Imana ntabwo izigera igufasha. Imana izakwibagirwa nukomeza kubikora. Menya ko urugendo rw'ubuzima bwawe ari urwawe wenyine nta wundi muruhuje. Mu buzima abantu benshi babaho bibaza impamvu Imana isa naho yabibagiwe. Cyane cyane cyagihe uri mu bibazo, uri mu makuba, ukibaza uti kuki njyewe? Ese ni iki nakoze gituma Imana itansubiza? Ukareba abandi ukabona babayeho neza kandi bishimye, icyo bashaka cyose bakibona. Warangiza ukicwa n'umujinya, ukarira, ukiheba, warangiza ukavuga uti ubanza Imana itanyitayeho. Ahari ngewe ubanza itakinyumva. Ariko reka nkubwire, ikibazo nyamukuru ntabwo ari uko Imana itakumva, ahubwo ni ukurimo kwigereranya ugasesengura ubuzima bwawe ukoresheje ubuzima bw'abandi. Imana ntigikora kopi y'undi muntu ngo nirangize iyiguhe. Oya, ahubwo ikora umwihariko w'umuntu bwe ku giti cye. Kandi menya ko uko kwigereranya n'abandi, ureba uko babayeho, ukireba nawe ubwawe, ibyo byose bigutera umubabaro udasanzwe. Urugendo rw'ubuzima bwawe ni urwawe wenyine nta wundi muruhuje, kuko icyo Imana yaguteganyirije ntigishobora na rimwe kujya ku wundi muntu atari wowe ubwawe. Niyo mpamvu naguteguriye iyi video ngo mbwire wowe uhora wibaza impamvu Imana isa n'iyakwibagiwe, wowe uhora wihebye, wowe uhora uvuga ngo ese ubu nzabaho gute, kandi nkwereke n'impamvu Imana itazigera igufasha, impamvu Imana izakwibagirwa nukomeza kubikora. Kandi nkwibutse ko urugendo rw'ubuzima bwawe ni urwawe wenyine nta wundi muruhuje. Gusa icyo usabwa cyonyine, niba ari ubwa mbere ubonye iyi YouTube channel, kora subscribe, kandi niba warayikoze kanda aho kuri like, ubundi twikomereze. Reka duhere kuri rya jambo nakubwiye, uburyo Imana itazigera igufasha nukomeza kubikora. Nanjye ndabizi neza iri jambo riri kukurya, urifitiye amatsiko. Uti gute? Ese Imana yaba yarakuremye yarangiza ikakwirengagiza? Umeze nk'umuntu urimo kuyikinisha. Ariko mbwira nawe, ubaye urimo kuyobora umuntu kuri telefone, yagera ahantu hari umuhanda utambika ndetse n'ukomeza kuzamuka, akakubwira ngo ese umuhanda ungeze iwawe ni uwuhe? Wowe warangiza ukamubwira uti komeza muri uwo muhanda uzamuka uragera iwanjye. Ariko we yagera hirya agatambika, akihitiramo wa muhanda utambika, yagera imbere akongera akaguhamagara ati ndanyura hehe? Ese wamusubiza iki mu by'ukuri? Uramubwira uti wayobye, subira inyuma. Uko niko Imana ikugenza iyo wigereranyije n'abandi. Wowe urakora cyane ukavunika, kandi uko nguko uba ukora nubwo utabibona, Imana yo tayari iba yatangiye kukwandika mu gitabo cy'abantu bagezweho mu gufashwa ndetse no gusubizwa ku byo basabye Imana. Ariko wagera hirya ukabona umuntu ubayeho mu bundi buryo, ukongera ukabwira Imana uti uwama inzu ya kanaka, uwama umugore nk'uwo, uwama ubwenge afite, uwama amafaranga atunze n'ibindi byinshi, nawe uzujya usaba Imana kubera ko wabibonye ku bantu. Ariko uzi ikintu uba urimo gukora? Uba urimo kudeviya Imana, uba urimo kuyitesha umurongo. Ni hahandi Imana ikwitegereza ikabona nta gahunda uragira wowe ubwawe, yarangiza ikagukura ku rutonde rw'abantu yagombaga gusubiza, kuko yabuze aho yahera kugira ngo iguhe ibyo wayisabye. Erega n'ijambo ry'Imana rirabivuga. Reka ngusomere muri Yakobo igice cya 4 umurongo wa 3. Haravuga ngo murasaba ntimuhabwe kuko musaba nabi. Abantu benshi barasenya imiryango yabo, inzozi zabo, icyerekezo cyabo, bashaka gusa n'abandi, ariko suka Imana igushaka. Reka ngusomere n'irindi jambo, wihangane gusa wowe nturambirwe. Matayo igice cya 6 umurongo wa 33. Mushake mbere na mbere ubwami bw'Imana, ibindi biziyongeraho. Ariko twebwe uzi ikintu dukora? Dushaka mbere na mbere uko abandi babayeho, uko abandi berekana ubuzima bwabo ku mbuga nkoranyambaga, ukirengagiza ko Imana ishaka kukubona wowe nyir'ubwite, ufite intege nke zawe, amateka yawe, ibikomere byawe n'inzozi zawe, kugira ngo ikugirire neza. Niyo mpamvu igihe cyose Imana izaceceka igihe utari mu murongo wayo. Dore impamvu noneho Imana izakwibagirwa nukomeza kwigereranya. Burya Imana ntikoresha abantu mu buryo bumwe. Buri muntu afite umuhamagaro we, igihe cye n'uburyo bwe bwo kuzabona ibyo yasabye Imana. Iyo rero uhisemo kwigereranya, uba uretse kumvira Imana, ugasimbuka gahunda yayo, ugahagarika urugendo yaguteganyirije, bivuze ngo uba uvuye mu murongo wawe w'ukuri, ugatangira ukiyobya, ukajya aho utagenewe, ugasaba ntusubizwe, bisa nk'aho yakwibagiwe. Ariko ndakubwira ngo si uko udasubizwa, ahubwo ni uko wasohotse aho yagombaga kugusubiriza. Imana ishaka ko umuntu amenya ko urugendo rwe rudasa n'urw'abandi, kuko iyo ushaka gukora ibyo abandi bakora kubera ko wabonye byabakijije, ugasiga ibyo Imana yakugambiriyeho, aho ngaho niho Imana izakureka. Ubura icyerekezo kugeza igihe uzemera kuba wowe, ukavuga uti ndi uwo ndiwe, kandi igihe cyanjye kirahari. Reka dusoze ariko umenye iki kintu, burya urugendo rwawe ni urwawe wenyine. Mu buzima hari ibintu bimwe ushobora gusangira n'abandi, ibyishimo, amagambo, inama cyangwa intego rusange. Ariko hari ikintu kimwe umuntu atazigera na rimwe asangira n'undi muntu, urugendo rw'ubuzima bwe bwite. Kuko nta muntu n'umwe muri iyi si mufite umutima umwe, ubwenge bungana, amateka amwe cyangwa intego zimwe. Kuko uko Imana yaguteguriye siko yateguriye undi. Kandi iyo wibagiwe ibyo ugatangira kwibaza impamvu ibintu bigenda buhoro, uba urimo
gusenya umuhanda wawe. Urugendo rw'ubuzima bwawe ni urwawe wenyine, nta wundi muruhuje. Kandi ujye uzirikana ko ibyiza n'ibigoye ugenda uhura nabyo ntabwo ari impanuka, ahubwo ni ibice bigize urugendo rwawe. Reka ngusabe, niba wakunze ikiganiro cyacu, kora subscribe ndetse utange comment, kandi niba warabikoze, amahoro, umunezero, amafaranga mu bihorane. Ndabakunda.